Oye, oh reka twifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV, tugushimira ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya je kukugezaho ubusobanuro bw'inzozi zose zerekeye ku mugabo. Umugabo tuvuga nuba warashakanye n'umuntu w'umugore. Iki nacyo ni ikibazo twabajijwe na mugenzi wacu, kubera ko yari kitubajije ari kimwe, twakusanyije n'ibindi bifitanye isano umuntu ashobora kwibaza, maze tubakusanyiriza ubushakashatsi bwose bujyanye n'inzozi warota, duhereye ku kubona uwahoze ari umugabo cyangwa umwahoze mwarashakanye cyangwa mwahoze mukundana mbere, wenda ukabona wenda mwahuye cyangwa mu bundi buryo mu nzozi ukamurota. Ushaka kuvuga ko mu iyo minsi uri kwita cyane ku byahise, cyangwa wenda hari ibintu bigezweho utari kwishimira. Izi nzozi rero zo kurota umuntu mwahoze mukundana cyangwa mwahoze muhubana, biba bishaka gusobanura yuko umuryango ubayemo mu iyi minsi cyangwa mu minsi y'icyo gihe wabirotaga uba utari kuwishimira neza, ahubwo uba ugomba kugira icyo ukora kugira ngo uteze imbere urwo rukundo mubayemo. Ariko mu iyo minsi watangiye kongera kurota umugabo mwahoze mukundana cyangwa uwo mwahoze mwarashakanye, ni ikimenyetso cy'uko muri iyo minsi uwo mu bubayo utari kumubanira neza, cyangwa nawe hari icyo atari kugukorera, muba mufite urugamba rukomeye rwo kunagura umubano wanyu ukongera ukagenda neza. Kurota uca inyuma umugabo wawe byo bishaka gusobanura yuko hari ikibazo wifitemo wehe ubwawe mu mutima wawe, cyangwa wenda hari uburyo wababajwemo, cyangwa wenda hari ikibazo ufite kijyanye no guhomba, cyangwa waba wenda muri iyo minsi hari imitungo yanyu iri gutakara mu buryo budasobanutse. Gihorose uri guca inyuma umugabo wawe rero, nabyo ushatse wajya ubyitondera ugasuzuma neza situasiyo zigukikije, cyangwa ukareba neza imibereho yawe ya buri munsi, hari icyo wabikoraho cyangwa ukabikosoraho. Ni ikikuburira yuko buriya hari ibitari kugenda neza, wenda ukaba uri kubabazwa cyangwa mukaba muri gutakaza ibintu by'imitungo mu buryo budasobanutse. Igihe warose noneho umugabo wawe ari kuguca inyuma, ngo ugomba kubyisobanurira mu buryo bunyuranye na buno bwa mbere ku mugore. Nuzajya urota umugabo wawe ari kuguca inyuma, we kujya uyifata nabi, ahubwo ujya ubona ko ari ibintu bisanzwe. Nk'uko bisobanurwa n'impuguke mu by'imitekerereze y'abantu, Simon Kananit avuga ko kurota umugabo wawe yaguciye inyuma byo, kandi ushobora kubirota nta kindi kibyihishe inyuma, ahubwo wabifata nk'ibisanzwe ubuzima bugakomeza. Ngo nta mpamvu yo kubitindaho, mu gihe warose umugabo wawe ari kuguca inyuma, ahubwo ushatse wajya wiha amahoro mu mutima wawe, ngo ni ibisanzwe nta n'ikindi bisobanura. Noneho kurota ubona umugabo wawe wapfuye, ni ukuvuga ubona nyakwigendera mwahoze mukundana cyangwa wenda wari waragushatse ukarota wamubonye, byo ngo ni ibintu bisanzwe, kubera yuko ushobora kumwibuka mu nzozi kandi nta kindi kibyihishe inyuma. Ngo mu bindi bihugu byo banemera yuko wenda ngo abantu bapfuye bajya badusura rimwe na rimwe, gusa gukwiye kugira ikibazo wenda igihe uzarota nk'uwo muntu wapfuye yaguhamagaye, wenda ukamwitaba cyangwa ntumwitaba, ariko ukibona guhamagara cyangwa ari kukuvugisha, ko byo ni ikintu giteye ubwoba. Ushobora kuba uri kumutekerezaho birenze ibisanzwe, kandi wakabaye umurekura mu mutima wawe akiruhukira. Igihe uzarota wamubonye bisanzwe, byo ibisanzwe, ariko igihe uzarota yaguhamagaye mukavugana cyangwa ntimuvugane, uzabyitondere, hazaba harimo ikintu cyo kwitaho mu mitekerereze yawe, mbese uzaba ukeneye kubaho utuje, kubera yuko uba ushobora no kubabazwa n'uko uwo muntu yapfuye kandi wenda hashize igihe kinini. Noneho igihe uzarota wabonye nk'umukunzi w'umugabo wawe, ni ukuvuga warose wenda wabonye nk'inshoreke cyangwa undi muntu bakundanaga mbere, hangaho byo ushaka gusobanura yuko hari inkuru nyinshi muba mutarabwiranye hagati yanyu, mbese bibaye byiza mwasa nk'abasubira mu mateka mukaganira. Bivuga ngo yorose umukunzi w'umugabo wawe, bishaka gusobanura ko hari amakuru menshi ataguhaye mu bijyanye n'ubuzima bwe bwite bw'ibanga, bibaye byiza ntago wazitaho cyane cyane izo nzozi, ariko wagereranya yuko ngo hari ibintu byinshi mu buzima bwanyu bwa buri munsi mutaganiriye, uburyo hari uruhare runini uba udafite cyangwa uba udafite mu mutwe wawe cyangwa utamenye kubyamubayeho mu bihe byatambutse. Ibi biterwa no kuba warose umukunzi w'umugabo wawe mubanye mu iyo minsi. Kurota mu nzozi wabonye umugabo wawe yaje yasinze, iki ngiki cyo ni ikimenyetso cy'amakuba. Aha ngaho ushatse wabyitondera, wenda ngo muri bumwe azaba azarwara vuba aho ngaho, cyangwa hari ibindi byago byenda kubabaho mwebwe iwanyu mu muryango. Kurota ubona umugabo wawe yasinze mu nzozi rero, ni ibintu ngo bitari byiza, kandi bisobanura ibyago bishobora kuzagwirira umuryango wanyu. Noneho kurota uri gusoma umugabo wawe, byo ni ikimenyetso cyo gutangira nanone kwihe bitari byiza hagati yanyu mu muryango. Ahangaha rero naho bishaka kuganisha ku
makimbirane ashobora kuba hagati yanyu cyangwa kutumvikana ku tuntu tumwe na tumwe cyangwa wenda makimbirane ashobora kwinjira mu muryango wanyu atewe n'abantu bo hanze no kuvuga ko abaturanyi banyu bashobora kubanira neza na hano umuntu abitekereje neza iyo warose usomana n'umugabo wawe na hano ni ikintu cyo kwitondera nanone kandi ngo kuko usomana n'umugabo wawe ushobora gusobanura yuko uzababazwa cyangwa wenda rimwe na rimwe mukaba muzatandukanwa wenda atari ku bushake bwanyu wenda habayemo impamvu ikomeye ituma mutandukana kuri uwo tuhobera umugabo wawe byo noneho shaka gusobanura ko haba hari nk'ibintu bijyanye no kwitabwaho ku bijyanye n'ubuzima bwa buri munsi cyangwa hari keya zidahagije utari guhabwa mu iyo minsi ahubwo uba ukeneye nyine kwitabwaho birenze uko byari biri iho uzahari turi guhobera umugabo wawe bishaka gusobanura yuko utari guhabwa urukundo ku rugero rukeneyeho ahubwo ubwo ya mugabo wawe yakwitekereza akaba yagira uko agukunda birenze ibisanzwe cyangwa akabikugaragariza birenze uko yabikoraga tugushimira dukomeje kubana kumvano TV tukabagezagaho inzozi zose zerekeranye no kurota ibijyanye n'umugabo tubashimire nutarakora subscribe kana kuri buto y'umutuku byanditseho kuri kizakamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe turabashimiye.